Mbanje gusuhuza abantu bose badukurikiye kuri iyi sheni yacu Isoko y'Ukuri TV, tugiye kujya tunyuzaho ibiganiro birebana n'iyobokamana. Hazacaho ibintu byinshi cyane bitandukanye, hariho ubuhamya, hariho ijambo ry'Imana, hariho ibiganiro mpaka, kandi hariho n'ibintu byinshi cyane tubise by'Imana Imana yagiye iduhereza, tuzahereza abantu. Tukaba dusaba abantu rero gukanda subscribe kugira ngo igihe cyose tubashije gushyiraho ibiganiro kugira ngo bajye babasha kubibona, kandi kugira ngo babashe kudukurikira, ndetse hakabaho no kubyoherezanya. Uyu mwanya rero cyangwa se uyu munsi twatumiye abantu bagomba kutuganirira ku kiganiro kivuga ku ijambo ry'Imana Bibiliya. Muri iki gihe abantu benshi Bibiliya bayifata mu buryo butandukanye. Hari abemera ko ari ijambo ry'Imana, hari n'abavuga ko ari ibintu byanditswe n'abantu gusa. Niyo mpamvu twatumiye rero abantu bazobereye muri Bibiliya, bayize mu ishuri, bayifiteho ubumenyi, kandi bahisemo kuyigenderaho ku mvugo yayo ngo ibayobore. Tubabaze mu bibazo abantu bakunda kwibaza kugira ngo basobanurire abantu badukurikiye. Ngira ngo rero turaza kuza kubatega amatwi, ariko mbere y'uko dutangira ikiganiro cyacu, reka tubanze dusenga Imana. Mana Data twese uri mu ijuru, turagushimye kuduhaye umwanya wo kuganira ku ijambo ryawe, ndetse ukaduhereza umwanya wo kuganira Mwami ku bintu abantu bahora bibaza. Turagusabye kugira ngo Umwuka Wera aze abe ari we uyobora abatumirwa bacu, kandi Umwuka Wera abe ari we ugera ku mitima y'abantu bazakurikira iki kiganiro. Dusabiye umugisha abantu bose bazakurikira iki kiganiro, kizagira aho kibavana n'aho kibajyana. Ineza yawe ibane natwe. Duheje umubi Satani n'abadayimoni kugira ngo ntibabashe kugaragara muri iki kiganiro cyacu, ahubwo ineza yawe ari tugaragarira. Ndagushimiye Imana ko byumvise, kandi ko witeguye gukora ibirenze ibyo ngiye mvuze. Bisabye n'inginga mu izina rya Yesu Kristo, umucunguzi w'ubugingo bwacu. Amen. Ngewe rero ugiye kuyobora iki kiganiro nitwa Ngirosanga Mathias, nkaba ndi umupasiteri. Murakoze cyane. Nitwa Cyankoni Godfrey, ndi umuvugabutumwa bwiza. Nishimiye kubana namwe ku Isoko y'Ukuri TV. Imana iduhana umugisha. Murakoze. Nitwa Hitimana Jacques, nkaba ndi umuvugabutumwa bwiza. Nishimiye cyane kubana namwe kuri iyi channel y'Isoko y'Ukuri TV. Murakoze. Murakoze cyane. Nitwa Muvunyi Justin, ndi umuvugabutumwa bwiza. Nishimiye ubutumire muri iki kiganiro kuri iyi channel y'Isoko y'Ukuri TV. Nk'uko rero abakozi b'Imana bamaze kutwibwira kandi bagiye kutuganiriza, reka noneho rero dutangire ikiganiro cyacu mbaza mwene data cyangwa Godfrey. Mu by'ukuri dukurikije uko abantu muri iki gihe bari kujya bafata Bibiliya, nuko bayibazaho, nuko bitwara, kandi tubona abantu benshi bemera Imana, kandi ugasanga muri iki gihe abantu benshi baragenda barushaho gutakariza Bibiliya icyizere. Byanteye kwibaza, mbese Bibiliya ni igitabo nk'ibindi bitabo byose? Murakoze cyane. Ntekereza ko Bibiliya atari igitabo nk'ibindi bitabo byose, kuko Bibiliya ifite umwihariko. Mu mvugo yahuranije nshobora kugusubiza ko Bibiliya yakomotse ku Mana. Yenda ibyo reka mvugemo ingingo imwe gusa niyo nifuza kugusubirisha icyo, nubwo hari n'izindi, ariko reka nkusubirishe iyo ngingo. Nuko iyo urebye izindi nyandiko zose, zaba inyandiko z'amateka, zaba izindi nyandiko zitandukanye, yenda reka niyo kuvuga amoko yazo, ariko usanga zifite ukuntu zidahuza mu byo zivuga. Habaho kuvuguruzanya ku ngingo zazo nkuru zigize imitwe ibikubiye muri izo nyandiko. Ariko iyo urebye ukuntu Bibiliya itandukanye, iyo urebye ukuntu Bibiliya imeze, itandukanye n'ibyo bitabo cyane. Yenda reka mu mvugo yoroheje nkubwire icyo ntekereza Bibiliya ari cyo.
Bibiliya ni ikusanirizo ry'ibitabo 66. Yenda mu cyongereza cyo numva ngo ni a collection of 66 books. Noneho ibyo bitabo 66 byanditswe n'abantu bafite imimerere itandukanye, bari mu nzego z'imibereho itandukanye, bafite ubuzima butandukanye, abantu bagera kuri 40. Kumva rero ukuntu abo bantu 40 bashobora guhuza mu byo bavuga ku kintu kimwe ni ibintu bitangaje cyane, bihita bikumvisha ko iki gitabo gifite umwihariko. Yenda reka ngire ikindi nkubwira kuri ibyo kugira ngo wumve neza impamvu nkubwiye ingingo. Birebye igihe Bibiliya yatangiye kwandikirwa mu kinyejana cya 16 mbere y'ivuka rya Kristo, byari mu gihe cy'ubwami bw'Abashinwa bwitwaga Shang. Ubwo nyine ubwami ntabwo ari kingdom ahubwo n'ibyo bita dynasty mu cyongereza. Ni ukuvuga icyo gihe imyandikire y'inyandiko zariho niyo wareba n'iz'uyu munsi, Bibiliya ikugaragariza neza ko ufite umwihariko wayo. Mbere na mbere urebye Bibiliya ukuntu yanditswe byaba mu gihe burayo nk'inyandiko ya mbere y'umwimerere, kageraho yandikwa mu Cyaramiya ndetse kagera naho yandikwa mu Kigiriki, bishobora kugutangaza cyane ko inyandiko zitigeze zihinduka muri ubwo buhinduzi bwagiye bubaho bitewe n'impamvu runaka zatumye ubwo buhinduzi bubaho. Rero nkumva ko aba bantu bari bafite imibereho itandukanye, guhuza ku kintu kimwe. Yenda ndibuze kukubwira ntekereza, bamwe bari abahinzi, yenda ndaguha ingero za bamwe bari abahinzi, abandi bari abarobyi, abandi bari abakoresha b'ikoro, abandi bari abasirikare, harimo abami, abacamanza, abashumba b'ihene, abanditsi nabo bita scribes cyangwa nyine nkuko dusoma bira by'abafarisayo, ndetse n'abatambyi, hari harimo n'umuganga Luka. Ni ukuvuga nanone iyi Bibiliya yanditswe hejuru y'imyaka isaga 1600, yandikirwa ahantu hatandukanye. Genda hamwe nshobora kukubwira nkurikije inyandiko z'uko dushobora kwisoma ubwayo ibyo yivugira. Yandikiwe mu butayu bw'Isinayi, ku mpande z'imigezi y'i Babuloni, muri Egiputa, i Makedoniya, i Roma, mu Bugiriki, ku kirwa cy'i Patmos, mu buvumo bw'i Yudaya, ibwami i Yerusalemu ndetse n'ahandi hatandukanye. Ibi uburyo byanditswemo cyangwa binavugwamo bikaza guhuza mu mvugo yabyo, ni imvugo itangaje cyane kandi igatuma habaho umwihariko kuri Bibiliya n'ibindi bitabo. Reka nkubwire n'ikindi kintu kuri iyo ngingo, nuko uburyo bw'imyandikire y'ibyo bitabo, yenda mbere byitwaga umuzingo, ariko noneho reka nkubwire igihe cyo nasomye, nuko Bibiliya yanditswe mu buryo bw'ubuhanuzi, mu mvugo z'ubuhanuzi, imvugo z'amandiko, uvuga nka episodes, urwandiko rwandikiwe Timoteyo, rwandikiwe Abikorinto, bene nk'ibi. Ubutumwa bwiza nkuko dusoma ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, bwanditswe na Luka na Yohana, bene nk'ibi. Nanone yanditswe mu buryo bw'imigani, mu buryo bwa Zaburi, mu mvugo abongereza bita ngo ni poetry, nyine nka kumwe umuntu ashaka gutambutsa igihangano cye, uburyo atondeka amagambo abe y'ibisingizo cyangwa n'ibindi. Inyandiko z'amateka z'abategetsi, nyine nkuko mu cyongereza bimwe byitwa ngo ni legal writings cyangwa decrees, amateka kuvuga ngo mu gihe umwami Nebukadineza nciye iteka ko Imana ya Danieli cyangwa se Imana yababaga bizajya yubahwa muri ubu buryo n'ubu. Ikindi ni imvugo nyine zibishushanijwe, allegories, nka ya nyandiko yaje ku gikuta umwami w'i Babuloni agasaba ko umugaragu w'Imana Daniel amufasha kuyisobanukirwa nubwo benshi byari byabananiye. Ikindi ni ukuvuga urebye Bibiliya ibice biyigize ni ibice byinshi, n'imirongo ni imirongo myinshi isaga hejuru y'ibihumbi 10, hejuru y'ibihumbi 20. Umuntu agiye kubibara yashobora kubibara, yenda nkaho byoroha ni mu nyandiko za Bibiliya z'icyongereza.
usanga zibarwa mu bihumbi 10, ibice ibihumbi 10, imirongo ibihumbi 31, amagambo agera mu bihumbi 700, inyuguti zigera muri miliyoni 3 n'ibihumbi 500. Kumva ukuntu byose biza guhuriza ku ntego imwe ni ikintu kigaragaza umwihariko wa Bibiliya ku bindi bitabo. Noneho indi ngingo imwe yindi nongera kuri icyo kintu maze kuvuga ni ukuntu ibice bya Bibiliya uyu munsi yaba yose cyangwa mu bice byayo bimwe imaze guhindurwa mu ndimi zisaga ibihumbi 270. Ubwo ni nko kuvuga ngo abantu 2700. Sorry nari mbivuze nabi. Ni ukuvuga ko byibuze abantu barenga 90% batuye isi bashobora kwisomera Bibiliya mu rurimi rwabo. Namwe muzabyezure muri niba hari ikindi gitabo cyahinduwe muri ubwo buryo, byibuze gifite ibitabo hafi birenze 10 cyahinduwe muri izo ndimi z'abantu batuye ku isi. Nkaba numva ko iyo ngingo yonyine bitewe n'umugambi ivuga umwe w'agakiza, umwanditsi wayo, abantu ivuga inkuru imwe y'iyo nyoko muntu Imana yaremye, ikibazo cy'iyo nyoko muntu ndetse n'igisubizo cy'iyo nyoko muntu, n'urugero rudashidikanywaho rumenyesha abantu ikibi n'icyiza. Ibyo umuntu ashobora kwibonera neza ko Bibiliya itandukanye n'ibindi bitabo. Mbese nawe ubyibaza nkuko nanjye warumbaje cyangwa yenda mbibaze muri ubu buryo, ubyumva ukuntu Bibiliya ishobora kuvuga mu ijwi rimwe kuri buri kintu itivuguruza. Ushobora kumva neza itandukaniro ryabyo. Ndumva icyo ari uko nshobora kugisubiza. Murakoze. Mwene data cyangwa ni Godfrey arakoze cyane ku byo amaze kutubwira. Agaragaje by'ukuri ko Bibiliya ari igitabo cyamaze kwandikurwa mu ndimi zigera ku 2700. Birumvikana ko gisomwa n'abantu benshi cyane. Nibaza kuko yenda hari nta kindi gitabo cyaba cyarageze ku rwo rwego. Ariko noneho reka dukomeze twumve na mwene data Hitimana Jacques nawe atubwire mu by'ukuri koko ni ikintu kiwabwira abantu bari kudukurikira cyakwemeza umuntu koko Bibiliya ari ijambo ry'Imana. Murakoze cyane kubw'ikibazo cyiza mumbajije ku birebana na Bibiliya. Bibiliya ni ijambo ry'Imana kuko Bibiliya ifite ibihamya byinshi bitandukanye bihamya neza ko ari ijambo ry'Imana. Iyo ugiye kureba usanga ko Bibiliya gihamya ko ari ijambo ry'Imana, ivuga ku bintu byabaye, ikavuga ku biriho, ikavuga no ku bizaba. Hari ibintu byinshi rero bihamya neza ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana. Ni uko hari ibintu Bibiliya yagiye ivuga byarangiza bigasohora nk'uko byavuzwe. Iyo ugiye kureba nk'urugero usanga ko Bibiliya ivuga kuri Yesu. Abahanuzi babihanuye mbere yuko avuka. Iyo usomye muri Mika ibice byaho 5 ku murongo wa mbere, Mika wabayeho mu gihe cy'umwaka wa 750 yahanuye yuko Yesu azavukira i Betelehemu. Mu gihe cy'imyaka myinshi nk'uko yabihanuye bisohora nk'uko yari yabihanuye. Iyo usomye muri Matayo ibice byaho 2 ku murongo wa 6 yerekana neza ko Yesu koko yavukiye i Betelehemu nk'uko Mika yari yarabihanuye. Icyo ni igihamya rero gihamya neza by'ukuri ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana. Iyo usomye muri Yesaya mu bice bya 9, Yesaya nawe uyu nguyu yabayeho
mu gihe cy'umwaka wa 740 mbere y'ivuka rya Yesu. Mu bice bya 9 iyo usomye usanga ko nawe yahanuye kuri Yesu, birangije birasohora nk'uko yari yarabihanuriye. Ibyo ni ibihamya rero bihamya neza ko ijambo Bibiliya ari ijambo ry'Imana by'ukuri. Ikindi, Bibiliya ifite ubutware cyangwa se ifite ububasha bwo guhindura umuntu. Nta kindi gitabo kigaragaza neza ko gishobora guhindura umuntu yari mubi kikamuhindura akaba mwiza. Bibiliya yerekana neza ko hari abantu bagiye bahinduka bari babi bakaba beza. Umuntu yari mu byaha akabivamo, yaragiraga ingeso mbi akahinduka agagira ingeso nziza, ndetse akaba n'intangarugero mu gukora ibikorwa byiza kandi yarahoze akora ibikorwa bibi. Gifitemo ububasha n'ubushobozi bwo guhindura umuntu. Ingero zirahari nyinshi zitandukanye, wenda zose umuntu ntiyazivuga uyu mwanya, ariko iyo urebye urugero nka Pawulo, mbere yari Sawuli arenganya itorero ry'Imana, ariko iri jambo ry'Imana riza kumuhindura, arahinduka umuntu mwiza, yamamaza ubutumwa bwiza. Byerekana rero imbaraga za Bibiliya ko ari ijambo ry'Imana koko by'ukuri, kuko nta muntu ushobora guhindura undi muntu. Amagambo y'umuntu ntabwo yavana umuntu mu byaha, ariko ijambo ry'Imana ryo rifite ubushobozi bwo gukura umuntu mu byaha. Ni ibihamya, ni cyerekana rero ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana. Ibisomye mu gitabo, mu rwandiko rwa 2 rwa Timoteyo, ibice byaho 3 ku murongo wa 16, reka tuhasome kugira ngo urusheho kumenya neza no gusobanukirwa neza ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana. Urwandiko rwa 2 rwa Timoteyo, ibice 3 ku murongo waho wa 16, haranditse ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Imana idufashe cyane. Bigaragara neza ko iri jambo ry'Imana atari iry'umuntu. Niyo mpamvu ritubwiye ko ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Bigaragara neza ko bifite ububasha bwo guhindura umuntu kubera ko bitanditswe n'umuntu. Iyo usoma ijambo ry'Imana rirabigaragaza. Mu Galatiya igice cya mbere, iyo usomye ku murongo wa 11, yerekana neza ko ibyo Pawulo yavugaga cyangwa se ibyo yigisha cyangwa se ibyo yabwirizaga ko atabihawe n'umuntu, atari umuntu wabimuhaye. Ni cyerekana neza rero ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana, rifite guhindura umuntu rikamuhindura neza uko Imana ishaka. Ikindi, ibyanditswe byera umumaro wabyo bijya bihesha umuntu amahoro. Iyo umuntu yasomye Bibiliya bijya bimuha amahoro yo mu mutima, kandi amahoro yo mu mutima ukomeye cyane. Abantu badaheshwa n'amafaranga, abantu badaheshwa n'inshuti, abantu badaheshwa n'imiryango. Iri jambo Bibiliya rero ikerekana neza ko ari ijambo ry'Imana, nuko uwarisomye neza riramuhindura rikamuha amahoro. Ikindi, kuri iyo ngingo navugaga ko rihindura umuntu, iyo usomye muri Zaburi 119 ku murongo wa 50, reka naho masome Zaburi 119 ku murongo waho wa 50, haranditse ngo iki nicyo kimara umubabaro mu makuba yanjye no mu byago byanjye, ni uko ijambo ryawe ryanzuye. Ijambo ry'Imana nibyo ravuga ko rijya rihindura umuntu yari ari mu mubabaro rikamukura mu mubabaro,
rikamuha umunezero, rikura mu byago, rijya rizura umuntu. Iyo umuntu ari mu byaha mu buryo bw'umwuka aba agaragara nk'upfuye, ariko iri jambo ry'Imana rifite ubushobozi bwo gukura umuntu mu byaha, rikamuhindura, rikamuha umunezero. Nicyo kihamya kigaragaza neza ko ari ijambo ry'Imana. Aho muri Zaburi 119 ku murongo wa 105 avuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira mu nzira. Bigaragara neza ko umwanditsi w'iyi Zaburi yavuze ko ijambo ryawe, ijambo ry'Imana, yavuga ko ari Imana ari itabaza ry'ibirenge bye. Niyo mpamvu rero umuntu wese mushishikariza kwizera ijambo ry'Imana, kwizera Bibiliya, akizera neza ko ari ijambo ry'Imana. Murakoze. Ni Data Hitimana Jacques arakoze cyane ku bisobanuro byimbitse aduhaye. Nkaba nakongera rero kubaza Muvunyi Justin nawe atubwire wowe iyo witegereje ushingiye no ku byo abandi bagiye bavuga, ariko noneho mu bitekerezo byawe wumva intego ya Bibiliya mu isi ni iyihe, cyangwa se ku bantu ni iyihe? Urakoze cyane. Wenda ntabwo nanashingira ku bitekerezo byanjye cyane, nashingira ku cyo yo ubwayo yivugira. Ukurikije ibyo abandi babanje kuvuga, ngira ngo bagiye bagaragaza Bibiliya iyo ariyo cyangwa se uburyo yanditswemo. Rero kuri iki kibazo mbajijwe bijyanye n'intego ya Bibiliya, ndabivuga mu ngingo zigera nko kuri 3. Intego ya Bibiliya ya mbere mvuga niyo kumenyesha abantu umugambi w'Imana, kuko Bibiliya niyo iduhishurira umugambi w'Imana ku bantu uhereye mu itangiriro ukajyana kugeza mu byahishuwe. Kuko mu kubaho kw'ibintu byose byabayeho, ubundi Imana irema ibintu byose yabiremye, ariko ifite umugambi wo kubyegurira umuntu kugira ngo abyishimire, binezererwe. Ariko kandi nayo wari umunezero wayo wo kubona abantu babaho mu buryo bw'umugambi wayo. Rero Bibiliya niyo itugaragariza ubuzima hagati y'Imana n'abantu, mbese ubusabane bwari buri hagati y'Imana n'abantu mbere y'uko habaho icyaha, kandi na nyuma y'uko abantu bakora icyaha, ndetse kujyana kugeza ku iherezo ry'isi, kuko isi kurangira kwayo Bibiliya igenda ibigaragaza. Indi rero ntego ya kabiri niyo kwerekana Kristo uwo ari we. Indi ntego ya gatatu niyo kuzanira ibyiza abantu. Wenda ngarutse ku cyo nahereyeho ku bijyanye n'umugambi w'Imana, uburyo Bibiliya igaragaza umugambi w'Imana ku bantu. Ni ukuvuga ngo kuri icyo kintu Bibiliya igenda ikivugaho, igaragaza mu gutangira kurema kw'ibyaremwe byose. Hanyuma yo kurema ibyaremwe byose, Imana iheruka kurema umuntu, uwo wari umugambi w'Imana. Kandi Bibiliya ikongera ikagaruka uburyo Imana yajyaga isura abantu muri cya gihe batari bagacumuye, bari mu ngobyi ya Edeni, ndavuga kuri Adamu. Hanyuma buri gihe Imana yajyaga isura umuntu mu mafu ya nimunsi, ikaganira nawe, ikishimana na Adamu. Hanyuma ubwo bwari ubuzima bunejeje Imana. Nta kintu cyatandukanyaga umuntu n'Imana hagati aho ngaho. Aho rero muri iyo ngingo niho hagaragaza nanone uko icyaha cyaje, ariko hakagaragara n'uko kizarangira. Icyaha mu buryo cyinjiye cyazanywe na Satani. Hanyuma Satani atandukanya umuntu n'Imana biciye mu buryarya, kuko Imana hari amategeko yari yarahaye umuntu y'uburyo agomba kubaho mu ngobyi ya Edeni n'ibyo agomba kwitondera. Hanyuma Satani aca muri icyo kintu, araza ariganya umuntu, amutandukanya n'Imana.
umuntu uri amaze gukora icyaha yari atandukanye n'Imana, kuko mu buzima bw'Imana, Imana yanga icyaha. Hanyuma y'icyo gihe nibwo Imana yirukanye Adamu mu ngobyi ya Edeni, kuko ntiyagomba gukomeza kuyibamo. Asohoka muri iyo ngobyi ya Edeni. Ubuzima bwe rero bwari ubuzima bugendanye n'ingaruka z'ibyaha. Muri izo ngaruka z'ibyaha rero ni ukuvuga ngo hari harimo n'urupfu. Ariko uwo si wo mugambi, wari umugambi w'Imana wo guhana abantu cyangwa se kubanisha urupfu. Oya, umugambi w'Imana kwari ukubana nabo yishimye, nezerewe, ariko kubera icyaha, kuko yanga icyaha, biba ngombwa kwitandukana n'umuntu muri ubwo buryo. Ariko abantu bakomeje babaho. Hanyuma y'icyo gihe Bibiliya igaragaza uburyo abantu bageze ubwo bakora n'ibyaha, bigeze ubwo Imana ibabazwa n'ibyaha abantu bari gukora. Hanyuma Bibiliya igaragaza ko isi ya mbere, kubera ibyaha byinshi byari byaragwiriye, yaje kurengwaho n'amazi n'umwuzure. Ariko abarokotse, kuko bagendanye n'Imana, harimo Nowa n'abandi yarokokanye nabo ni umuryango wa Nowa, abo nibo bongeye kororoka kandi baragwira. Ariko hirya yaho nabwo tubona ko muri uko kororoka kwabo, ibyaha ntibyatandukanye n'abantu, bakomeje bakora ibyaha. Igihe kiza kugera rero, abantu nabwo barakomeza baragwira, ariko bagwiza n'ibyaha. Ibyo rero byababazaga Imana. Genda tubona ko urwo rupfu n'abantu bagendaga babaho igihe kirekire byagiye bigabanuka kubera icyaha. Biraza rero bigera wenda cyane cyane aho nshaka kumvikanisha cyane, kuko ni byinshi ntabwo nabisobanura byose. Ni ahantu nanone Imana yongeye kwitoranyiriza ubwoko bwayo, aribwo bwoko bwa Isiraheli, ibuha amategeko, amabwiriza. Hanyuma ubwo bwoko nanone buza kubaho Imana ibwiyereka mu buryo budasanzwe. Haza kubaho ibitambo by'ibyaha, ariko bitashoboye kongera guhuza abantu n'Imana. Ntabwo Imana yongeye kugirana ubusabane n'abantu nk'uko byari biriho mbere mu ngobyi ya Edeni. Ibyo bitambo rero nabyo byaje kugaragara ko nta kintu byari bimariye abantu. Hanyuma y'icyo gihe nibwo Imana, ngira ngo wenda ntarinjira kuri icyo, ndashaka kubanza kuvuga ku bintu bijyanye n'ibyo nari nashatse kugira ngo mvuge mbere y'uko ninjira kuri icyo kintu nari ngiye kuvuga. Ni uburyo kandi nanone hariho ibihembo n'ibihano twagiye tubyumva. Mu by'ukuri icyaha cyazanye n'ibihano, hanyuma gukora ibyiza bikazana n'ibihembo. Muri Bibiliya rero niho Bibiliya igenda igaragaza umugambi w'Imana. Ikindi wenda kirimo ni ukumenyesha abantu ibyo batari kuzigira bamenya. Wenda nk'urugero, ibivugwa cyangwa se ibyo mu ijuru, ntabwo twari kuzigira tumenya. Ijuru ntituririmo cya mbere, ariko Bibiliya yo igenda isobanura iby'ijuru, kubera ko Bibiliya ni impumeko y'Imana. Imana rero yatwihishuriye, itwishura ubuturo bwo mu ijuru, ndetse itwishura n'abagomba kuzajya mu ijuru. Byose rero biva kuki? Biva muri Bibiliya, kuko niyo duhishurirwa ibyo byose. Icyo nari ngiye kuvuga haruguru kijyanye n'iyi ngingo ya kabiri, ni ikivuga ngo kwerekana Kristo uwo ari we. Ibyo byose rero byatandukanije umuntu n'Imana, aricyo cyaha. Nta kongera guhura n'Imana kwari kuzigira kongera kubaho hatabonetse igitambo. Imana rero itanga umwana wayo aza mu isi. Ubwo ni mu bintu ndimo ndavuga mu ncamake, ariko mu buryo burambuye wenda tuzagenda tubibona. Bibiliya igaragaza ukuntu Kristo ari we wabaye umuhuza wacu n'Imana, kuko Imana yamyiyanga icyaha, ntishaka kubona icyaha, ariko itanga umwana wayo, araza avukira mu isi, abaho ubuzima nk'uko abandi bantu babaho, ariko atandukana n'abantu kubera ko ntiyigeze akora icyaha. Kugeza ku iherezo rero yarangije urugendo rwo hano mu isi akiri umukiranutsi, atarigeze abonekwaho n'icyaha. Ubwo buzima rero bwa Kristo nibwo bwongeye kandi kugaragara. Yesaya wenda ibice 53 hagaragaza uburyo Kristo ukuntu yari ameze aza mu isi, ndetse ngo nta nubwo ari wo kwifuzwa. Icyo gice ugisomye wabisangamo. Ariko muri we Imana yemeye kumushinyagurira cyangwa se kumuhemura, kugira ngo
afate bya bintu byose byari byaratandukanije abantu n'Imana byishyireho, nyuma yo kubyishyiraho yongere agarure ubuzima bw'abantu n'Imana, kubera yuko ibyari biri ku bantu yabyishyizeho. Rero muri we niho tubonera kongera guhura n'Imana. Rero Kristo, kwerekanwa kwe, kugaragara kwa Kristo, yagaragaye kugira ngo yongere ahuze abantu n'Imana. Bibiliya igaragaza muri Yohana mu bice 3 ku murongo wa 16, Bibiliya avuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo azahabwe ubugingo buhoraho. Aho niho hakuyemo ibintu bikomeye cyane, ngira ngo abanteze amatwi bumve. Muri Kristo niho Imana yongera kubonera abantu. Hirya ya Kristo ntibishoboka ko wabona Imana cyangwa se Imana yakongera guhura nawe. Kuri icyo ngira ngo mvugeho ijambo rito, turanarisoma, riri hano mu Byakozwe n'Intumwa, ibice 4 umurongo waho wa 12, ibice 4 by'Ibyakozwe n'Intumwa umurongo wa 12, haravuga ngo kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Rero Kristo ni mu bwo buryo yerekanwe kwari kugira ngo abantu bongere bahure n'Imana biciye muri we. N'ingingo twavuze nsoza ngira ngo ntatwara umwanya munini, ni ukuzanira abantu ibyiza. Ni ukuvuga ngo Kristo yaje ari umwami w'amahoro. Amahoro Kristo atanga ntaga ameze nk'ayabisi, kuko amahoro Kristo atanga ni amahoro arimo ibintu byiza byo kongera kandi kugarurira Imana icyubahiro. Ni ukuvuga ngo muri Kristo niho tubonera amahoro. Bibiliya iravuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'ukwezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Rero ibyiza Kristo iyazanye cyangwa se ibyiza bigaragara muri Bibiliya ni ukuvuga ngo ni ukubana amahoro. Abantu iyo babana amahoro, buriya mu mahoro harimo ibintu byinshi cyane. Isi yose ishoboye kubaho mu mahoro, nibi byose mubona nta byabaho. Ariko impamvu ni iyi, impamvu nuko cyaha kiracyari mu bantu, ariko abamaze gukurikira Kristo batandukana n'icyaha. Dutandukanye umubare mwinshi w'abavuga Kristo n'abakora ibyo Kristo ashaka cyangwa se ibyo yaje kugaragaza ku Mana. Imana rero iduhana umugisha. Icyo nshaka kugira ngo nsorezeho ni ukugira ngo mbabwire ngo muri Bibiliya niho Imana yihishuriye abantu. Rero niwo mumaro wa Bibiliya, ni nawe ntego ikomeye twakagombye guha agaciro. Mwene data Justin arakoze cyane uko ashoboye kutubwira intego nyamukuru ya Bibiliya ikigendereye, kandi ni ibintu byumvikana cyane uburyo dusobanuriyemo. Ariko ngumye kumva ibi bintu byose ari ikindi kintu nge nashoboye kwibaza. Turebye igihe Bibiliya yandikiwe, yatangiye kwandikirwa, batubwiye ngo abantu bagiye babaho mu bihe bitandukanye, kandi numva harimo abantu bafite ubumenyi bukeya, numva ari ibintu bishyize mu myaka myinshi. Ngereranyije ubwenge bwari buriho icyo gihe n'ubuhanga buriho muri ino minsi ya none, hari ikintu nashoboye kwibaza ngewe ubwanjye. Ese siyanse hari ikintu yaba ivuga kuri Bibiliya cyangwa se yaba yemeranyaho nayo, cyangwa se Bibiliya ari icyo yaba ivuga kuri siyanse? Nkongera nkibaza ngo mbese ko muri iki gihe hariho abanyabwenge cyane bari bo baza imbere cyane mu kumenya Imana cyangwa se mu kumenya ibi byanditswe. Ndumva iki kintu rero nakibaza nk'umuntu ahangaha nzimo ubushobozi bw'ubwenge, uzi ibintu byinshi bitandukanye by'ijambo ry'Imana n'iby'isi muri rusange yize, mubaza ngo mbese icyo kibazo mubajije akurikije ubumenyi afite yaba akiziho iki? Nadusobanurire twumve. Ndakibaza cyangwa ni Godfrey. Murakoze cyane. Icyo kibazo mbajije ni cyiza, ariko umuntu ashobora kugisubiza.
urumva uburyo nshobora kugisubizamo ntabwo mu by'ukuri icyo nabivugaho. Siyanse ni ibiriho nyine tubona bifatika n'ibyo tudashobora kubonesha amaso ariko biriho. Ntabwo rero mu by'ukuri Bibiliya na siyanse bivuguruzanya. Yenda ushobora kumbaza utese n'iki wita siyanse n'iki ushobora kwita Bibiliya. Siyanse yewe mu mitekerereze yanjye numva n'ubundi n'ibyo biriho nyine nk'uko nari maze kubivuga. Kuvuga rero ibiriho siyanse nta kintu ivuga, ahubwo ibyo twebwe twita abantu bize siyanse nibo mu by'ukuri bigaragara ko bayivugira. Bashobora kuyivugira ibiriho, bashobora kuyivugira ibitariho, cyangwa bashobora bitewe n'amafilozofi yabo n'ubuvumbuzi abantu bagenda bageraho umunsi ku wundi. Siyanse mu by'ukuri kubiriho nta kikuyeho, ahubwo abantu bashaka gusobanura siyanse nibo bashobora kuyisobanura mu buryo bashaka kwerekezamo ibyo bashaka kuvuga. Rero kuri icyo kibazo cyo kuvuga ngo Bibiliya na siyanse aho bishobora kugira aho bihurira cyangwa bikagira aho bivuguruzanya, yenda naguha ingero ku bintu by'ubuvumbuzi muri iki gihe biriho ndetse byanabaye no mu myaka yabanje kera. Yenda dushobora gusoma mu nkuru z'amateka, ibyo bamwe twize mu ishuri, ibindi tubisoma kuri interineti bisanzwe. Hari umwanditsi umwe bamwita ngo ni Herbert Spencer, yapfuye mu 1903. Yigeze kuvuga ko ngo ibintu byose biri mu isanzure bihuye na kimwe mu byiciro bitanu, ari byo: icya mbere igihe, icya kabiri imbaraga, icya gatatu umwanya, icya kane igikorwa, icya gatanu ibintu. Mu mvugo yenda z'amahanga tugerageza kwigana, nubwo tuba tutazize neza ariko hari ibyo dushobora kumva. Muri iyo mvugo yavuzemo ko ngo everything in the universe fits in one of the 5 categories, namely time, force, action, space and matter. Mu buryo rero nshaka guhuza n'iki kintu ku kibazo mbajije, iyo usomye interuro ya mbere iri ku rupapuro, yenda dusoma mu itangiro ku gice cya mbere umurongo wa mbere, dusoma interuro ivuga ngo mbere na mbere Imana yaremye amajuru n'isi. Ndumva ariko ushobora kuba bivuga, yenda nabyanditse hano kugira ngo bimfashe kubibona mu buryo bunyoroheye. Tugiye rero kubihuza n'ibi bika bitanu cyangwa ibyiciro bitanu, mbere na mbere ni igihe nyine Imana nizambaraga nyine, imbaraga dushobora kubona cyangwa imbaraga tutabona ariko zikora mu buryo tubona. Icya gatatu yaremye nyine ni igikorwa. Amajuru ni umwanya cyangwa isanzure, sinzi ukuntu mu Kinyarwanda hari ibyo umuntu adasingira neza. Icya gatanu ibintu, nyine ibintu bifatika isi, ari byo mu Cyongereza bita ngo ni matter. Ni ukuvuga impamvu nshatse guhuza iki kintu ni uko Bibiliya hari bimwe yavuze kera mbere y'uko bivumburwa, uyu munsi bikaba bivugwa ngo muri siyanse y'uyu munsi, mu buvumbuzi bwo mu kirere cyangwa mu bindi bijyanye n'ubuzima busanzwe, ngo ariko byavumbuwe cyangwa ngo byaravumbuwe, ngo kandi Bibiliya nta kintu yigeze bivugaho. Mu by'ukuri ntekereza ko ni ubumenyi buke abantu tuba dufite ku bintu, kuko Bibiliya yavuze ku bintu kera, ndetse no mu gihe byavugwaga abantu bariho muri iyo minsi bashobora kuba batarabifashe ngo basobanukirwe n'ibyayo. Urwo ni urugero rumwe rujyanye n'ibyo bintu byo mu isanzure. Yenda urundi rugero rwa kabiri rujyanye n'ibyo bintu ushobora kuvugaho, hariho umwanditsi umwe wigeze kuvuga ku mubare w'inyenyeri ngo ziri hejuru mu ijuru. Yenda amazina nzayababwira nyuma kuko nanjye ni ibintu nasomyeho. Aravuga ngo mu ijuru hejuru mu isanzure ngo hari inyenyeri 122. Ubwo ibyo ni ibintu byavuzwe mbere y'uko Yesu avuka, nk'uko tubivuga imyaka 200 mbere y'uko Yesu avuka. Nanoneho nyuma y'imyaka 200 y'uko Yesu abayeho, hari undi nawe wavuze ngo mu isanzure hejuru ngo hari inyenyeri 1556. Ubwo nyine ukurikije uburyo bwo kubara ni nka kwa kundi ababyeyi batubwira ukuntu kera bajyaga babara amasaha, cyangwa natwe hari ibyo tuzi.
warebaga isaha wibariye aho izuba rigeze nyine n'igihagararo cyawe, igicucu cyawe nyine ahantu cyerekeza, ukaba wagereranya amasaha. Ubwo rero no kubara inyenyeri hejuru nko umuntu wibura amaso hejuru akabara inyenyeri bitewe n'inini ashobora kwitegereza. Nuko nyuma yaho rero hari undi mugabo uyu munsi bisa nkaho yenda muri siyansi fiziki aravugwa cyane muri bimwe na bimwe twagiye tumwigaho. Yewe mu byo nize ibintu bya fizike, biologie na chimie. Icyo kintu rero nako uwo muntu ni umugabo bita ngo ni Kepler. We nawe mu bwenge bwe mu bumenyi bw'icyo gihe yigeze kuvuga ko mbere yuko apfa aravuga ngo mu ijuru hejuru mu isanzure hari inyenyeri 1,250. Nubwo yakuyeho inyenyeri imwe kuri byo wa mugabo wabanje kuvuga. Noneho mu 1610 uyu munsi ntekereza ko astronomy cyangwa bwa bumenyi bwo hejuru mu isanzure bwubakiye kuri uyu mugabo bita Galileo. Yitwa ngo ni Galileo da Bisco iki afite amazina maremare hano. We niwe wivumburiye telescope, cya kintu batereka ku maso bakareba hejuru mu isanzure bagashobora kureba ibintu byinshi mu mwanya mutoya. Ntekereza ariko baba banakuye na bwa bumenyi bwo kureba bimwe bakoresha nyine bareba kure kugira ngo barebe ibyo bagendereye kureba. We angamaze kuyishyira ku maso n'inyandiko nyine ziriho, gusa nashatse kwihuza na Bibiliya kugira ngo mwumve impamvu Bibiliya aho itavuga ko itavuguruza nako siyansi kitavuguruza ibyo Bibiliya ivuga, cyangwa ngo siyansi bigaragara ko ihakana ibyo Bibiliya ivuga. Ntibihakana, siyansi nta kivuga, ahubwo abavugira siyansi nibo bashobora kuyobya ibintu cyangwa bakavuga ibintu nk'uko bikwiriye. We yaravuze yamaze gukora iyo telescope ye ayishyize ku maso, arebye hejuru mu isanzure, ibintu yarebye byamuteye akumiro. Gusa mu mvugo zumvikana byamucishije bugufi. Ngo yarebye inyenyeri adashobora kubara umubare. Hano mu byo bashyira mu mibare ifatika baravuze ni ibihumbagiza, ni sinzi ibinyihangane bivuga mu cyongereza ukuntu nanjye mbibona, ngo ni 10 to the power of 26. Ni nka kumwe ushobora kwandika 10 inyuma y'10 ukandika amazero 26. Ubwo ubaza izo nyenyeri nyine wumva ni inyenyeri umuntu adashobora kubara umubare, ariko we nawe yakoze igereranya kugira ngo ahari yenda bishobore gutuma bamwe bumva ko izi nyenyeri ntago zibarika ukoresheje ubwenge busanzwe bwa muntu. Icyo dushobora kubikuramo muri ibyo tumaze gusoma muri ubwo buvumbuzi bwo mu isanzure ku nyandiko z'uyu mugabo Galileo wo mu 1610, aho umubare w'inyenyeri yabonye akoresheje telescope yari amaze kwivumburira, byamuteye kubona ko ndetse atangariza isi n'uyu munsi ntabwo abantu bose niyo wabaza uwo ari we wese yakubwira ngo inyenyeri ziri hejuru mu isanzure ntabwo zibarika. Reka turebe icyo Bibiliya yari yarabivuzeho, kuko icyo tugenderera hano ni ukureba siyansi ivuguruza ibyo Bibiliya ivuga. Nuko dusomye nko mu gice cya 15 mu itangiriro umurongo wa 5 haravuga ngo aramusohokana aramubwira ati tarama urebe ijuru ubari inyenyeri niba wabasha kuzibara. Yenda niyo twagarukiza ngaho n'amagambo Aburahamu yabwiwe n'Uwiteka kubwisezerano yamusezeranyaga. Ni ukuvuga ko mu cyumvikana hano nuko Imana yari mbaye ikibazo ngo raramo urebe ijuru ubari inyenyeri niba wabasha kuzibara. Birashoboka ko iri bubasha kuzibara cyangwa ntabasha kuzibara, ariko ikigaragara cyo nuko imibare uyu munsi dufite mu buvumbuzi bwa none bugezweho abantu benshi tudashobora guhakana, nuko inyenyeri ziri hejuru mu isanzure ntabwo zibarika. Dusomye nanone muri Yeremiya igice cya 33 umurongo wa 22 naho haravuga ngo nkuko ingabo zo mu ijuru zitabasha kubarika. Ubwo hakomezaho n'andi magambo y'ibindi by'umusenyi, ariko byo tugendereye cyane no kumva ko iby'inyenyeri nyine ntizibasha kubarika. Kandi ibyo bihuza neza n'ibyo Galileo yavumbuye uyu munsi astronomy yubakiyeho. Uwabishaka wese yajya kuri internet yabibona. Ikindi ni ikintu kijyanye
ubwo ndacyavuga ku bintu biriho mu isanzure, yenda dushobora guhuza n'icyo Bibiliya ivuga ko imyandikire ya Bibiliya igaragaza ko ibyo bintu byavuzwe mbere y'uko abavumbuzi biyita ko babivumbuye cyangwa bizwi ko babivumbuye igihe babivugiraga. Hari umwanditsi umwe nanone witwa ngo ni Christopher Columbus, nawe ngira ngo nyuma ya 1492 yavuze ko isi irambitse, nyine isi iri flat, nyine umurambararo. Ntabwo uyu munsi birazwi ko isi ni uruziga cyangwa n'umubumbe mu zindi mvugo. Ibyo nabyo iyo turebye muri Bibiliya itugaragariza icyo yari yarayivuzeho imyaka isaga 3500 mbere y'uko ibi bintu bivumbura. Igihamya cy'uko rero Bibiliya mu by'ukuri ntabwo siyansi izanga ihakane Bibiliya, ahubwo siyansi yuzuza neza ibyo Bibiliya yavuze. Yenda ayo magambo dushobora kuyasoma, n'ikindi dushobora kuza kurebaho ni ibintu dusanzwe tuzi, ukuntu amazi izuba rivuye ari ryinshi cyane, ukuntu biza gutuma imvura iza kuza kugwa, ukuntu ibicu hejuru biza kuza kurekura amazi akamanuka hasi, cyangwa ubushyuhe hasi ku isi bugatuma amazi ahinduka umwotsi ukuntu akajya hejuru none akaza kuza kumanuka. Ibi byose Imana yari yarabivuzeho byanditse muri Bibiliya. Ibintu byitwa evaporation process, ibyo ntabwo ari mu buvumbuzi bw'iki gihe, ni ibintu rwose byaciye ibintu mu gihe cy'imyaka yashize, ariko Imana yari yarabivuze kera ko niko bimeze. Reka rero nsomeho amagambo yo muri Bibiliya avuga ko n'ubundi ubwo buvumbuzi bwa Columbus yavuze ibintu bitari byo, ariko uyu munsi abashakashatsi mu by'ubumenyi bw'isi bahamije neza ko isi ni uruziga, ni umubumbe. Reka turebe amagambo ari muri Yobu 26 umurongo wa 7 n'uwa 8. Haravuga ngo 7:8 kuri 26 igitabo cya Yobu, ikasikazi yahashanjije hejuru y'ubusa, n'isi yayidendetse ku busa. Ipfunyika amazi mu bicu byayo bya rukokoma, kandi ibicu ntibitoborwe nayo. Yego, soma muri Yobu 26 umurongo wa 7 kugera ku 9 ahagaragaza ko isi idendetse ku busa, kandi nanone inyenyeri zo hejuru mu ijuru nazo zifite umubare utabarika. Ikindi twari twavuzeho muri ibyo by'isanzure n'ukuntu twavuze ku bintu bya evaporation, ukuntu amazi azamuka, ibintu by'ubushyuhe bishobora. Evaporation ni ukuvuga ni bwa buryo amazi ashobora, kubera yenda ubushyuhe, amazi ari hasi ku butaka ashobora guhinduka umwuka. Nyine nka kumwe nk'abantu bashobora kuba batumva ibyo bintu, iyo ufunguye firigo wa mwotsi ukonje ushobora kumva muri firigo ubona utumuka ukuntu. Mu by'ukuri ni ibintu bigenda bifatika, ariko mu by'ukuri bidashobora kugaragara amaso y'umuntu mu buryo ashobora kumva nk'uko abishaka. Icyo rero yari yarabivuzeho, yari yaravuze kuri iki gikorwa cy'ukuntu hejuru amazi amanuka akaza ku butaka, nanone ukuntu amazi hasi ku butaka agahinduka umwotsi akazamuka hejuru, nanone akaza kumanuka. Nuko ikindi yenda nari buvugaho ni ikindi kijyanye n'ibintu by'ubuzima, ukuntu dusoma mu Itangiriro yenda nk'igice cya 9 umurongo wa 4, ukuntu Imana yabuzaga abantu kurya inyama bakaziryana n'amaraso, cyangwa kurya inyama bakaziryana n'ubugingo bwazo. Ubwo ni ukuvuga icyo Imana yigishaga abantu, yavugaga abantu ngo bamene hasi ayo maraso. Nubwo byari bifite ubusobanuro bw'uko bishobora kuba bishushanya ibyerekeye kuri Kristo, ko azaba impongano y'ibyaha by'abantu, ariko nanone mu bumenyi umuntu ashobora kumvamo by'uyu munsi, mu bintu by'ubuganga abantu bigisha bukomeye, bagaragaje ko indwara nyinshi zisangwa mu maraso y'ibinyabuzima, zibe inyamaswa nini cyangwa inyamaswa ntoya, ariko cyane cyane abantu wenda n'andi matungo abantu borora cyangwa n'ibindi byo mu gasozi bitorora.
nuko binagaragara ko Imana hari hakubiyemo n'ubwenge bwo kurinda abantu kurwara izo ndwara abantu badasobanukiwe. Umuntu ashobora kumva logique iri inyuma y'ibyo bintu. Imana kubuza abantu kurya inyama bakaziryana n'amaraso. Ibyo nanone biri mu mubare w'igice cya 17 umurongo w'10 kugera ku 12 by'abantu bashobora kuyisomera kubera yenda umwanya mutoya. Ikindi rero ku kibazo yambajije cyo kuvuga ngo ese abantu bahugukiye mu bintu by'ubumenyi bwa siyanse nibo bazi iby'Imana, numva uburyo nagisubiza yenda nabanza kuvuga ngo oya, ntabwo bose aribo basobanukiwe ibintu by'Imana cyangwa banabihugukiyemo ngo bashobore kubyigisha. Hariho umurongo umwe muri Bibiliya uri mu rwandiko rwa mbere rw'Abikorinto igice cya mbere umurongo wa 21, yenda nahasoma nihuse. Haravuga ngo yenda nsoma umutwe w'amagambo waho mpereko hejuru ku murongo 18, avuga ngo uburyo bw'ubwenge bw'Imana bunyuranye n'ubw'isi. Ijambo ry'umusaraba ku barimbuka n'ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana, kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga, nzabuhindura ubusa. Ngo mbese none umunyabwenge ari he? Umwanditsi ari he? Umunyampaka wo muri iki gihe ari he? Umunyabwenge ubwenge bw'iyi si Imana ntiyabuhinduye ubupfu, kuko ubwo bwenge bw'Imana bwategetse ko ab'isi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi. Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Ndumva igisubizo gikuye muri iyi mirongo ko niho Imana yashatse gusubiza ibi. Ntabwo abantu bazi ubumenyi mu bintu bya siyanse aribo bazi iby'Imana, kuko ugiye no kwitegereza usanga aribo banabihakana, bari imbere mu kubihakana. Ariko yenda ijambo rya nyuma nshobora kuza gusorezaho mu buryo bw'icyo navuga, hari umugabo yenda abantu bashaka bazareba kuri internet cyangwa basome n'ibitabo bye, bamwita ngo ni Dr. Robert Gestrom. Ni umuntu nawe muri ibi bintu bya astronomy yigeze kuyoboraho kiriya kigo cyatangije ibintu bya astronomy nyine kiri muri Amerika, nyine mu y'ikinyejana cyangwa cya 21 cyangwa na 19 ndetse yabaye umudirecteur. Ariko hari amagambo yaje kuvuga, yaravuze ngo we ni muri wa muntu bari muri ba bantu batemera ibintu by'Imana, gusa yaravuze ngo jewe simpakana ko Imana itabaho, nta nubwo nemeza ko Imana iriho. Aravuga ngo simbizi, atariko nkeka ko hari ikintu numva mbura ntazi mu bibaho, kandi zapfa icyo kintu nta na kimwe. Mu gitabo cye yakise ngo ni God, Robert and Astronomy. Nuvuga ngo ni nyine yavuze izina rye, yavuze Imana, avuga izina rye, avuga nyine na astronomy bwavuye mu kirere. Hari ahantu yanditse rero niyo nteruro nashaka gukora, yaravuze ngo iyo ugereranya ibintu bya siyansi n'ibintu by'imyizerere, yabigereranije gutya. Ndagerageza yenda ntabwo byose biteruye uko byakabaye. Yaravuze ngo ubuvumbuzi buriho mu bintu bya astronomy ngo ni nk'uko umuntu ashobora kuruha akakamba umusozi muremure cyane uruhije, noneho ngo mu gihe akigera ku ibuye rya nyuma nyine nk'umuntu aba yananiwe akakamba kurura kwega kugira ngo nyine agere hejuru yenda kugihanamanga, ngo ibuye rya nyuma akuru yafasheho rimuzamuye gatuma ava kuri ya mpanga yari ariho, ngo akagera hejuru ya wa musozi yatekerezaga ko ari ikintu gishyashya aje kuvuga mu isi, ngo akakirwa n'abantu bavuga ibintu by'Imana mu mvugo z'ubu cyangwa zigishwa abantu bize teoloji, bakaba aribo bamwakira. We yazamutse agakamba wa musozi yibwira ngo niwe muntu ugiye kuvuga ikintu gishya, icyo avumbuye yavuze asanze n'ubundi abayize teoloji cyangwa bavuga iby'Imana barabitangaje kera kose. Ugasanga n'ubundi ntabwo mu by'ukuri siyansi ihakana ibyo Bibiliya ivuga, ahubwo abantu bashobora kwifashisha siyansi uko babyita bagahakana iby'Imana, ariko mu by'ukuri ntabwo siyansi ivuga iby'Imana. Siyansi ni ibiriho, abavuga ko ari abascientist nibo bashaka guhakana iby'Imana bakoresheje filozofi zabo, kuko ntabwo bakoresha siyansi, bakoresheje filozofi zabo, bakoresha amadata, amadoni bakuye ndaba
bakusanyije kuva hano na hariya bakabigorora bakabiha umurongo bakoresheje filozofi yabo, ariko siyansi nta kivuga, ni ibiriho. Ubwo rero muri izo mvugo nifuzaga kuvuga ko siyansi ntabwo ihakanya Imana, nta nubwo ihakana Bibiliya, ahubwo irayishimangira. Cyokora cyo abashaka guhakanya Bibiliya bazakoresha filozofi zabo, babivuga uko babishaka, babiganishe mu cyerekezo bashaka kubiha. Urumva ariko ushobora kubisubiza. Murakoze, Imana iduhamirishe. Bene data bakozi b'Imana barakoze cyane kubw'ubusobanuro bukomeye cyane bagiye baduhereza, buhamya yuko Bibiliya ari ijambo ry'Imana koko. Ijambo ry'Imana muri Timoteyo ravuga ngo ishaka yuko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Yumvikana yuko rero umugambi w'Imana ari uko abantu bose bagomba guhinduka bakamenya ukuri kwayo, bakamenya icyo yategetse. Iyo ugiye kureba muri iki gihe rero abakristo ni abantu benshi cyane, ariko iyo ugiye kureba ibikorwa biriho ubona nta musaruro uhari. Hari icyo umuntu ashobora kwibaza, kubera iki abakristo ari benshi ariko impinduka mu isi zikaba zitabasha kuboneka? Ugiye kureba igisubizo wakirebera hano muri Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 22 kumanuka gatoya, avuga ngo ariko rero mujye mukora iby'ijambo ry'Imana ribabwira, atari ugupfa kuryumva gusa mwishuka. Kuko umuntu udakora iby'ijambo ry'Imana bimubwira ngo ameze nk'umuntu wireba mu ndorerwamo, wakimara kwireba uwo mwanya akibagirwa uko yasaga. Bene data badukurikira badutega amatwi, dukwiye gushyira mu bikorwa inama z'ijambo ry'Imana kugira ngo ijambo ry'Imana ritange umusaruro. Hari n'andi magambo Yesu ubwe yivugiye ngo umwigishwa iyo afashe neza amasomo y'umwigisha amera nka wa mwigisha. Umwigisha wacu ni ijambo ry'Imana. Dufashe neza inama ijambo ry'Imana ritugira, twamera nka Kristo. Niyo mpamvu rero nasoza iki kiganiro cyacu ngira buri muntu wese inama wemeye Imana akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwiwe, ko agomba gushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana rimubwira, kugira ngo isi yacu ihinduke nziza, kugira ngo aho dutuye hahinduke heza, kugira ngo igihugu cyacu gihinduke cyiza. Agomba ijambo ry'Imana, nk'uko babitubwiye ryonyine ubwaryo niryo rifite ububasha bwo guhindura umuntu rikamugira uko ryo riteye n'uko ritekereza. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Hari ijambo riri muri Yohana ibice 9 ku murongo wa 4, riravuga ngo nkwiye gukora umurimo w'iyantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira ngo ni igihe umuntu atakibasha gukora. Riravuga ngo nkiri mu isi ndi umucyo w'isi. Ni Yesu wavuze ayo magambo. Amaze kugenda we yasize iyo nshingano abari twebwe isigira. Ni kuki umwijima uri kurusha kuganza cyane muri iki gihe? Nuko tudashyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana ritubwira. Bene data rero munkurikiranye, umuntu wese uzakurikira iki kiganiro gira ishyaka ushyire mu bikorwa ibyo ijambo ry'Imana ritegeka. Kandi nk'uko mwene data Justin amaze kutubwira, yatubwiye ko hazabaho n'urubanza. Abakora ibinyuranye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga bazacibwa urubanza kuko bazaba baragiye mu ruhande rwa Satani. Kandi abakora nabyo iby'ijambo ry'Imana ritegeka bagakora neza bari mu ruhande rw'Imana, abo ngabo bazaraga ubugingo buhoraho. Ijambo ry'Imana ibyo rivuga ni ukuri ntibihinduka. Ukiri muzima nkiri muzima, umvira inama z'ijambo ry'Imana. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Reka dusenge Imana. Mana data twese uri mu ijuru turagushimye kubwo ubusobanuro bwimbitse bw'ijambo ryawe. Turasabye kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki wereze umwuka wera mu bantu, kugira ngo yirukane umwuka mubi wa Satani utuma abantu batumvira ijambo ryawe. Nsabiye umugisha wa bene data babashe gutanga iki kiganiro. Nsabiye umugisha bazacyumva, kugira ngo mwami bazashyire mu bikorwa iby'ijambo ryawe ribabwira. Umwuka wera agenda abasange, abatere gutekereza no kwibaza byinshi ku byo batibazaga bijyanye n'ijambo ryawe. Reka mwami mu bihe byose bizakurikiraho tujye kujya tuganira ku ijambo ryawe bizatange umusaruro ufatika. Ibyo byose bisabye n'inginga
mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi w'ubugingo bwacu amen.